umwanditsi w'abahebureyi yavuze ngo ubwo yageragejwe ubwe abasha no gutabara abageragezwa bose. Kristo ni grand frère w'abantu bose bageragezwa. Yasogongeye kumubabara arawumva, arawumva, azi inkono uko zimera, azi imisumaru uko imera, azi umubabaro yarawusogongeye, yawunyweyeho kugira ngo yisanishe nawe n'ubabara byumve. Yesu azi uko kwangwa bimera, yisanishije nawe kugira ngo namubwira ngo Yesu mfite abanyanga ahita abyibuka ko nawe bamwanze. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu azi inzara kugeza ubwo we yashonje, Satani aramusura aramubwira ngo niba uri umwana w'Imana fatira ibuye uruhindura umutsima kugira ngo nusonze inzara yakwishe. Ajya avuga ngo ndabizi inzuka inzara iryana. Yarababajwe, yarageragejwe, abasha no gutabara abageragezwa bose. Yesu azi ubupfubyi, arabuze kuko Yosefu yapfuye mbere ye, azi uko kubaho utagira papa bimera, arabizi, arabizi. Yesu arabizi, arabizi uko gutabwa bimera. We baramutaye, nawe yagendanaga n'abo 12 bamusiga wenyine kugira ngo numubwira ngo Yesu bantaye ajya kumva yumva urimo uravuga avuge ngo nanjye barantaye reka ntabare uriya muntu. Imana ishimwe. Yesu arabizi uko gutsindwa bimera. Igihe kimwe yari mu ishyamba, mu gashyamba ka Getsemani, arananirwa, umutima urananirwa, arananirwa, umubiri urananirwa, kugeza ubwo yarwaye depression, yagize umubabaro ukomeye, imitsi y'ubwonko iraturika, agahinda gakabije. Yesu azi agahinda gakabije uko kamera, we yarababaye, imitsi y'ubwonko iraturika, amaraso amuvamo, abira ibyuya bisa n'amaraso, kugira ngo uzavuge ngo Yesu ndababaye, ndarushye, yumve ururimi urimo uravuga, abyumve, yumve urwo rurimi, aze kukureba, ava ngo nje kureba umugore warize, nje kureba umugabo urimo urarira, nje kureba umusore, nje kureba umukobwa, nje kumureba. Yesu yarababaye, abasha gutabara abageragezwa bose. Arabizi kumubabara uryana, azi uko kwambara ubusa bimera. Mana ishimwe ko ndi kumva abantu bari kunyumva. Yamaze amasaha 6 nakariya bashyiraho ni ugupfa isoni kugira ngo batamwandagaza. Buri umusore w'imyaka 33, buri njyewe njya muri dushe nkamaramo iminota 5, ntabwo nakwireba nkumva mfite isoni. Ubwanjye iyo nirebye mbona mfite isoni. Ariko yamaze amasaha 6 ku musaraba yambaye ubusa, buri ikanzu ye bayitwaye ngo bagiye kuyifindira bamusiga yambaye. Reba umusore w'imyaka 33 ariko umusaraba hagati y'isi n'ijuru, yirirwa yambaye ubusa kugira ngo numubwira ngo Yesu nambaye ubusa ajya yumva icyo uvuze. Mani habwe icyubahiro. Haleluya, haleluya. Ndimo ndakubwira Yesu ukiza, ndimo ndakubwira Yesu utabara, ndimo ndakubwira Yesu ubabarira, ndimo ndakubwira Yesu ubora, ndakubwira Yesu gukunda urukundo rwinshi n'ubuturo rw'abantu bagukunda. Yesu yabaye impunzi ava iwabo bamwirukankana n'inkota, Herode amushakaga mwice, abana b'abahungu bose barapfa bamuzira, abari munsi y'imyaka 2 bose barapfa bamuzira, arahunga aragenda, kandi yari Imana. Baramucyana ajya muri Egiputa mu gihugu kitamuzi, arahunga. Ndahumuriza impunzi zose zibwira ngo Yesu yasogongeye ku mubabaro w'ubuhunzi, azi ko impunzi zibabara, azi uko zivuga, arasumba iyo zitatse, nawe yarahunze.
azi byose arabimenya. Arabizi. Ubwo yababajwe ubwe abasha no gutabara abageragezwa bose. Ibintu byose nari kuvuga uko ari bitandatu nabivuze. Yesu arusha abantu urukundo, Yesu abarusha imbabazi, Yesu abarusha ubuntu, ni muganga w'ibikomere, aribuka, niwe mahoro yacu. Sinzi kubigenza, sinzi no kubikora, icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana. Hari ukuntu bikora, iyo utegetse ndakwiringiye Yesu, nizeye ijambo ryawe. Haleluya, kuko iyo uvutse rimwe gusa Yesu iyo yaje afite ahantu akanda, kumva kanze kuri buto yari akwiye gukandaho, kumva ubaye icyaremwe gishya ugakira. Ikintu kizakubwira ko wakize, wamaze komorwa rwose ibikomere, ni amahoro menshi yo mu mutima. Genda n'amahoro. Ibintu byose byo mu isi wumva, iyo ufite amafaranga wumva ufite amahoro, iyo utayafite wumva uyafite. Ufite imyenda myinshi cyangwa utayifite wumva amahoro, wumva unyuzwe na Yesu. Ikimenyetso simusiga kikwereka ko Yesu yageze iwawe akakomora. Yesu yaciye umugani aravuga ngo hariho umuntu wamanukaga ava i Yerusalemu agiye Yeriko. Iyo Bibiliya ivuze kuva i Yerusalemu ugiye Yeriko biba bivuze iki? Biba bivuze kuva mu nzu y'agakiza. Yerusalemu hagereranywa n'agakiza, hagereranywa na Kristo umanuka ugiye Yeriko mu isi y'ibyaha. Birashoboka ko uyu muntu yumvaga ibintu by'agakiza bitamuryoheye. Birashoboka ko yumvaga bitamuryoheye, ari ibintu bimubihiye. Yarahuye n'abantu bavuga amakuru mabi kuri Yesu. Dufite abantu benshi bavuga amakuru mabi kuri Yesu, bavuga ngo Imana izagutabara ryari se? Kubera iki Imana igirira neza abandi we ntikugirire neza? Ugahitamo kuva i Yeriko inani Yerusalemu umanuka ugiye i Yeriko, ukavuga ngo nzabaho nk'abandi bakobwa, ko mbona bambara biboroheye, ko mbona barya biboroheye, ko mbona biga biboroheye, ko mbona bishyurirwa inzu biboroheye. Ariko nturamenya uburyo binyuramo. Reka kuva i Yerusalemu ngo ugiye i Yeriko, ntiwamenya uko babayeho. Yesu ashimwe. Munyikirize haleluya. Ngava i Yerusalemu yerekeza i Yeriko. Nta mahirwe namba aba ava mu kuva mu gakiza werekera mu byaha. Nta namake nkukurijeho nkubwiye ngo Satani namba bazagufitiye namba. Satani namba bazagira. Yesu ni wenyine ugira imbabazi. Kandi bimwe mu bintu bitangaza Imana ni ukubona umuntu yavuye i Yeriko, yavuye i Yerusalemu akajya i Yeriko, bitangaza Imana. Imana ikakureka avuga ariko warumburanye iki kweri? Ko nari niteguye kuzagira ibyo gukorera ejo hazaza. Iyo wihangana ukagumana nanjye, bitangaza Imana. Sinzi niba Imana igira emotion, ariko ishobora kuba izigira, ishobora kuba yanababara, ishobora kuba yanababara. Kuba uyu mwana w'umukobwa agiye he? Ko nari ndimo ndagambirira kuzamugira neza ejo hazaza kubera icyo agiye. Ariko urukundo rw'Imana rukagusanga hahandi, gusa si bose bagaruka. No kugaruka ni ubuntu bw'Imana. Hari ijambo abarokore bavuga ngo naho igiti cyatemwa ngo cyakongera kigashibuka, biterwa n'ubwoko bw'igiti. Hari ibiti bidashibuka. Ntabwo abarokore bose baguye bagaruka mu gakiza. Hari abagwa bagapfa bagaherayo. Ariko turashimira Imana yadusigarije imbabazi muri Kristo Yesu. Bibiliya ivuga ngo nuko uyu mugabo cyangwa uyu mukobwa cyangwa uyu mugore ngagwa mu gico cy'abambuzi, mundebe mbabwira amakuru. Haleluya! Ngagwa mu gico cy'abambuzi bagerenywa n'abadayimoni ngo baramufata, baramukubita, ngo baramukubita, baramunoza. Protokoli idufashe rwose. Bene data bari kuza tubaha ikaze mu izina rya Yesu. Amen. Ngo baramukubita. Abo turi kumwe tuzamura ibiganza ndere, tuzamura ibiganza ndere, ko turi kumwe. Baramukubita, baramukubita, baramubabaza ngo bamusiga buraho gato agapfa.
bibiri ravuga ngo umutambyi amunyuraho iyo bibiri ivuze ngo umutambyi amunyuraho biba bimeze bite baba bavuze iki nokuvuga ngo amategeko ibyo abatambyi bari bakwe gukora berekanaga amategeko y'Imana kugira ngo abantu bakire ariko amategeko ntigeze akiza abantu umutambyi amunyuraho aramureba amategeko ananirwa kumukiza aracikira arigendera umurewe nawe ngahageze amunyuraho iyo bavuze umurewe bavuze ngo ni ibitambo byose ni ibihe bitambo watanga kugira ngo ubabarirwe ibyaha kugira ngo usubirane ubuzima ntabyo umurewe nawe ngahageze ngabona nta bitambo yamutambira ngo ababarirwe asubirane ubuzima nawe ngaracikira arambwira ngo yewe wowe nta mbabazi ngufitiye Yesu niwe wakugirira imbabazi wenyine ariko biravuga ngo nuko umusamariya mwiza umunyambabazi ushushanya Kristo ngamunyuze haramureba ntiyamureka ngamunyura haramwitegereza aramukomanga ati yewe abona kuka karenda kumushiramo arakomanga ati yewe byuka kubyuka biranga ngaramufata amushyira ku ifarashi ye haramujyana ngamujyana mu icumbi iri cumbi ni iki ni itorero naho ubarizwa naho bene wanyu baba naho abizera bari naho abashumba bawe bari icumi ry'abakorari icumi ry'abagrupu y'abanyamasengesho famiye ubarizwamo mu itorero ni ahantu hagusindagiza bakakurera haravuga ngo kandi ndagusigira idenari ebyiri uzamurwaze izi denari ebyiri ni iki iyo bavuze denari ebyiri baba bavuze bibiliya isezerano rya kera n'isezerano rishya mu itangiriro harimo ibyakuvura mu kuva harimo ibyakuvura mu barewe harimo ibyakuvura mu kubara harimo ibyakuvura mu isezerano rishya n'uburi byakuvura muri Matayo hazakuvura muri Luka hakuvure muri Mariko hakuvure mu nzandiko Pawulo yanditse hazakuvura harimo ibyakuvura itenari ebyiri yo ndafashijwe n'ukuri ijambo rye rirare ijambo ry'Imana rirarema ntagarumu ntugindese Hivuse yabikora oruema josi dale jamore jambo we jambo divana ri jambo divana jambo we jambo ya kristo jambo divana murwaze yo mwama afite ibitaro arwarizamo indembe afite ibitaro bye biri mu itorero iyo mpamvu tubwira abantu batagiraho babarizwa batagira adresse ngo mushakaho mubarizwa mugira abashumba babitaho mugire protocole murwazwe mu icumbi itorero ni icumbi Yesu arwarizamo abarwayi haleluya haleluya nitwa Joseline Mukatete ndo mu Kristo mu itorero ryo mu Gatenga ndashima Imana ko Imana ingiriye neza muri ADEPR niho nteranije hanyuma bani habwe icyubahiro kuduha uyu munsi kugira ngo tutaramiremo tunezererwemo mu bihe bitoroshye bikomeye ariko Imana ibiduciriye akanzu kugira ngo twongere twibuke ko tutariho ku bwacu ahubwo turiho ku bw'umugambi w'Imana Imana yakoze ibintu byiza byinshi bikomeye Imana dukwiriye kwishima tukayishima mu bihe byiza no mu bihe bibi Imana ibaho umugisha kugo kuza kugira ngo mwumve icyo Yesu avugana namwe kandi imitima yanyu ikomere ihumure icyo tubereyeho nicyo gikomeye cyane kuruta ibindi byose nari mvuze ngo icyo tubereyeho nicyo gikomeye kuruta ibindi bintu byose Imana rero ishimwe dushimiye umushumba watugiriye icyizere akaturarika mu bavuga butumwa benshi cyane bariho muri iki gihugu Imana igakorera muri we akaturarika yambwiye kankunda abimbwiye vuba ariko ngomba kubyumva nkabifiringa nkabikaba ubuzima urukundo rwanyu rero ntago turupfushije ubusa ubwo twaruhaye agaciro twaje kubareba munyarwanda yaravuze ngo ifune y'ubushuti nikira banza bisigaye byarabaye moto cyangwa imodoka aha Imana ibaho umugisha nazanywe no kubabwira amakuru ya Yesu n'ayandi makuru mfite turavugana ku makuru ya Yesu turebe icyo Yesu yatumariye mu buzima bwacu bwa buri munsi
hanyuma tuze gusenga bataramwakira bamwakire ku bw'ubuntu bw'Imana niwe wugurura umutima umuntu akamwakira nta wundi ubikora niwe yugurura umutima umuntu akamwakira namwe abamumenye mwongere mu mukunde kurushaho nayo makuru ya Yesu mbazaniye nta kindi kandi nzi ko abakunda cyane dusome ijambo ry'Imana Itabo cy'umanuzi Yesaya teme yanyu ndayizi ariko turagerageza kongeramo n'ibindi Imana yaduhaye Yesaya 61 murongo duhere ku murongo wa mbere Yesaya 61 murongo wa mbere dusome mu izina rya Yesu igitabo cy'umanuzi Yesaya igice cya 61 murongo wa mbere aravuze ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri njye kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza yantumye kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo no guhoza abarira bose yantumye no gushyiraho itegeko abisiyoni barira ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ifu n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye kugira ngo bahereko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka ngo bimuheshe icyubahiro amen ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka gice cya 10 murongo wa 33 ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka 10 murongo wa 33 ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Luka gice cya 10 murongo wa 33 Yesu aramusubiza ati hariho umuntu wafaga Yerusalemu amanuka Yeriko agwa mu gico cy'abambuzi baramwambura baramukubita barigendera bamusiga asigaje gato agapfa nuko umutambyi amanuka muri iyo nzira amubonye arakikira arigendera n'umurewi ahageze nawe abigenza atyo amubonye arakikira arigendera ariko umusamariya wari mu rugendo nawe amugeraho amubonye amugirira impuhwe aramwegera amupfuka inguma amwomoza amavuta ya Elayo na vino amushyira ku ndogobe ye amujyana mu icumbi ry'abashyitsi aramurwaza bukeye bwaho yenda idenari ebyiri azihanyira icumbi ati umurwaze kandi ibyo uzatanga byose birenze ku byo ngusigiye nzabikwishyura ngarutse noneho utekereza ute muri abo bantu ninde wabaye mugenzi w'uwo waguye mu bambuzi aramusubiza ati uwamugiriye imbabazi amen urwandiko rwandikiwe abaheburayo niho dusoreza igice cya 2 murongo wa 18 urwandiko rwandikiwe abaheburayo igice cya 2 murongo wa 18 niho turi busoreze dusobanura aya magambo nkuko Yesu yayamaye hanyuma dusenge 2:18 mu rwandiko rwandikiwe abaheburayo aravuze ngo kuko ubwo yababajwe no kugeragezwa ubwe abasha no gutabara abageragezwa bose amen sinzi niba hari umucuranzi nga mfashe ndirimbe gato hanyuma nimara kuririmba dusobanura aya magambo Imana yampaye nasenze ngo Imana yugurure imitima yanyu muze kumva icyo Yesu avugana na manuka ho gato twumve uzamukeho tuve nk'igice nanjye ndi mu bo yanyuzeho mbabaye angirira ibambe n'urukundo aranyobora aranyisa ishuye imyenda yanjye yose nanjye ndi mu bo yanyuzeho mbabaye angirira ibambe mu rukundo aranyobora aransa yishyura imyenda yanjye yose yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi
zose nari mfite yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose nari mfite nanjye ndi mu bo yanyuze babaye Bahambe n'urukundo Aranyugura, aranyisa Ishuri mena yanjye yose Nanjye ndi mu bo yanyuzeho babaye Agirira ibambe n'urukundo Aranyugura, aranyisa urabyumva wabirinjira neza amen amen nari ndimo ndavuga ngo nanjye ndi mu bo yanyuzeho mbabaye angirira ibambe n'urukundo aranyomora aranyisa yishyura imyenda yanjye yose nari ndimo umwami ndamubashimiye yarakoze yesu we amen Icyo atarakora sicyo cyamara imbaraga zo gushima kuko ibyo yakoze nibyo byari bikomeye nawe dufatanye gushima Yesu namarira nabonye ntahoza Agahinda nabonye ntamara Nta gikomere na kimwe atomora n'ukuri Yesu arashoboye Ibyo atarakora sibyo byamara imbaraga zo gushima Kuko ibyo yakoze ibyo byari bikomeye nawe dufatanye gushima Yesu bo njya ngira umwuka wo kuririmba nkumva mbayeho mwinshi kubera ko namenye ko kuririmba habamo imbaraga zikomeye zikiza umutima somora ibikomere bibiri iravuga ngo umuntu naba yishimye aririmbe abababaye asenge rero umwuka wo kuririmba akunze kumbaho cyane mbese turi kumwe torero haleluya haleluya muze kurambirwa nimwumva ndi kuririmba impano Yesu yampaye reka tuganire aya magambo mucuranza gume hariya niba ntamugoye hari ukuntu bijya bimfata nkaririmba tuganire aya magambo afite intego ivuga ngo Yesu niwe wenyine ubaruta Yesu Kristo ni Yesu Kristo ndi kuvuga ni aruta abantu bose aruta ibintu byose abakomeye n'aboroheje arabaruta abize n'abatarize arabaruta aruta abantu Yesu arabaruta noneho turaza kurebera hamwe ibintu bitandatu mwuka wera yamishuriye bigize Yesu bituma agira isumbwe ruruta abandi bantu bose amen murajya munyikiriza birakunda muri mu rukundo dukundane Haleluya. Haleluya. Munyikirize umwigisha n'umwigishwa bakwiye kufatikanya bagasangira ibya Yesu. Yesu iyo Bibiliya ivuze Yesu Kristo ibivuze nde ibivuze umuntu umeze gute. Iyo bavuze Yesu Kristo wumva iki? Birashoboka ko waba umaze imyaka myinshi wumva iryo zina ariko utarakira ubushobozi buri muri ryo. Si mwese harimo abamaze kumva ubwo bushobozi barabwakira bagendera muri bwo baba muri bwo. Ariko iyo Bibiliya ivuze Yesu Kristo twumva iki? Ni iki? Ni izihe mbaraga ziri muri iri zina? Ni uwuhe mwihariko uri muri iri zina? Hari ibintu bitandatu Yesu yampishuriye birimo biri muri we yihariye atandukaniyeho n'abandi bantu yambwiye ngo nze kubibabwira.
kandi ndabizi neza ari muri riteraniro muraza kubyumva kuko niwe wabimbwiye ngo mbibabwire. Imana ishimwe cyane. Narimvuze ngo Imana ishimwe cyane. Yesaya yamuhanuye avuga Yesu aramuvuga amuvuga mwiyerekwa ariko amuzana muri preza. Ntiyamuvuga nk'uwabayeho kera nubwo yabayeho kera, ntiyamuvuga nk'uzaza kera ahubwo amuvuga none. Uyu Yesaya abona Yesu hashize imyaka myinshi Kristo ataravuka irenga 300. Imyaka myinshi Yesaya yeretswe Yesu amubona nk'uri kumureba gutya, amubona mu nda y'umugore, amubona avuka, amubona bamukikiye, amubona Yesu akura, amubona ku musaraba, amubona azuka, amubona ajyana itorero. Haleluya. Agiye gufashwa kandi. Umwanditsi w'imigani yaravuze ngo ibineza neza by'Imana byari ukubana n'abantu. Guta Imana umuremyi wa byose iri bubane n'abantu biragenda bite kandi tuzi ko iba mu ijuru biri bwikore gute biragenda gute Imana irabana n'abantu gute ifite uburyo iri bubikoremo ikiyeranja ikisimplifia ikiminimizinga ikiyorosha protokole zose ikazigabanya ikazinaha kureba wowe nanjye. Ubwo ni uburyo bw'Imana. Niba ibineza neza by'Imana ari ukubana n'abantu, ni Imana y'icyubahiro, ni Imana y'imbaraga, ni Imana ikomeye, ni Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera, ibizima abakuru, abamarayika, abaserafi, abakerubi, memu n'abadayimoni natwe abantu. Turabizi ikiriho, turayitinya, turayubaha, turayikunda, turayipfukamira, tuyikomera amashyi. Ni Imana y'inyacyubahiro ngo nta wayiremye, nta wayibyaye, nta uzi igihe yabereyeho, igihe kingana n'Imana. Uko Imana ingana, bingana n'igihe yabereyeho. Ni gute iri buze guhura n'umuntu bagahura bagahoberana bakamenyana, Imana ikamenyana n'umuntu, umuntu akamenyana n'Imana, biragenda bite? Iri bushaka ukuntu yiyoroshya. Yo ndafashijwe, haleluya. Iri mugerageze ise natwe, ise nanjye, imere nkanjye kugira ngo nyumve. Imana ni nini mu buryo utayumva. Kapasite y'ubwonko bwawe, uyu mutwe wanjye ureba udapima n'ibiri icumi. Uyu ubwonko burimo sinzi ko bupima niro. Ntabwo Imana yakwirwa mu ntibibaho. Imana ni nini. Imana ni ngari. Imana ni ndende. Muri ibyo yaririmbyaga ngo mbega urukundo rw'Imana. Ngo twarugeranya n'iki se? Ngo rusumba ukwezi, ngo rusumba izuba, ngo kandi ni kuzimu rugera. Nimwumva urukundo rw'Imana rugera n'iyo abadayimoni baba hepfi. Ngo rugerayo rukarungurukayo, rukarebayo, rukababwira ngo ndi Imana y'urukundo. Imana ni nini, ntishobora gukwirwa muri ubu bwenge bwawe washyizemo imibare na biyoloji na fizike n'amafaranga n'inyanya n'intoryi n'amakaroni. Ntabwo Imana yakwirwa muri wowe. Imana ni nini ku buryo utashobora no kwandika ibitabo ngo uyivuge. Yohana yaravuze ngiye tuvuga ibya Yesu, ngo ibitabo byari gushira, ngo inyanja z'amazi zahinduka wino, abanditsi bakandika bikarangira. Imana ni nini nyine, ingana n'Imana, ingana nayo. Imana ishimwe ko mwaje gusenga. Munyikirize, amen. Yo, munyikirize, haleluya. Noneho ni gute uwo muntu ukomeye gutyo ari bwiyoroshye, akiyoroshya. Agakwirwa muri wowe bigakunda. Biragenda bite? Ndaje mbabwira uko byagenze. Iminota umushumba yampaye, imfashe nze kuyubahiriza kubera ko iyo mfashe iki cyuma wagira ngo mbancometsa. Ndavuga n'ukuri. Imana yampaye ibyo kuvuga. Ndashimira Yesu. Ayo mashyi tuyamukomere nayo, mwami w'abantu. Ndashimira Yesu. Nisanze nyine meze gutya, nsanga Yesu yampaye ibintu byinshi byo kumuvugaho kandi numva bimukundiye. Imana rero ize kumfasha. Bibiliya iravanga bica gahunda tubacyahe, mushomba rwose. Urabibona n'ubwa mbere duhuye, n'ubwa mbere ngeze muri riteraniro. Kandi iyo ndi kumuvuga muvuga nk'uri bupfe mu kanya kugira ngo ntamusigaramo umwenda. Ariko naryama nakicura nkasanga ndacyariho, nkumva mfite umwenda wo kongera kujya kumuvuga. Imana ihabwe icyubahiro. Gute rero Imana iri buhure n'abantu? Murabizi ko Imana yaburanye n'abantu kuva icyaha cyinjira mu isi. Imana yahise iburana n'abantu. Abantu babura Imana kandi Imana ihari. Adamu akora icyaha, yaburanye n'Imana. Presence y'Imana ibura mu bantu. Imana ariko kuko igira imbabazi nyinshi, ikajya igenda iroba mu umwe, ikamuzana, ikamwibwira. Niho ba Enoki bakiranutse bagendana n'Imana imyaka 300.
karabakiranutse harabagabo babayeho mwisi bibitangaza uretse ko twebwe ku bw'ubuntu tuzicarana nabo mu bwami kuko twizeye ariko hari abantu bibitangaza niyo mbasomye sheshe urumeze umugabo yagendanye n'Imana imyaka 300 imyaka 10 20 50 200 300 ngagendana n'Imana kumanywa na nijoro ngo umunsi umwe Imana iramusura haleluya Yesu we haleluya Imana iramusura iza kumureba ukameze ngihageze ibaririza makuru yisangaye noke nta kibazo agirana n'abaturage ngigihe ari kuganira nayo ayiherekeje ngayiherekeje aragenda ntiyagarukana n'uyu munsi ntituza aho yagiye icyakora ari kumwe n'Imana abo ni abantu babanye n'Imana nyuma yuko Adamu amaze kwinjiza icyaha mu isi presence y'Imana iragenda ariko Imana ikagigenda irobamo igakuramo umwe igakuramo babiri igakuramo batatu kubwo ubuntu bwayo nicyo gihe yafashe ba Noa nicyo gihe yafashe ba Aburahamu nicyo gihe yafashe ba Mose n'abandi bagiye babaho mu isezerano rya kera kugira ngo igende igaragaza ko iriho igende igaragaza ko ikihari turashimira Imana yagiye yigaragaza ko ikiriho ikagenda iroba abantu kimwe nuko natwe yaduhaye Yesu hanyuma tukamuheshurirwa tukamwizera Iri jambo rero dusomye Imana yagishyiraho uburyo bwinshi bwo kongera guhura n'abantu ishyiraho uburyo bwinshi bwo kongera guhura n'abantu ariko bigenda bizamo utubazo duto duto amategeko ibitambo abatambyi abami n'abacamanza abo bose ntibigeze baduhuza n'Imana ngo bigere ku mwuzuro ukwiriye ntago byigeze bikunda kuko amategeko yaravugaga ngo wabafasha samba n'aba mutera amabuye Hari shimwe namaranye iminsi mu minsi ishize ndimo ndabwira abantu mbabwira ngo turashimira Imana ko systeme ya Mose y'amategeko yakuweho kuko muri iki kinyejana cy'ubusambanyi bumeze gutya yaba harimo kongera gutera abantu amabuye kubera ibyaha bakoze sinzi ko twari kubona amabuye ayiwe amabuye aba yarashize n'ukuri Imana ishimwe yaduhaye Yesu ntazana amabuye ahuga kazana imbabazi yaje gukuraho iby'amategeko yari yaranzuye atuzanira Kristo atuzanira ibiruta amategeko Kristo aza ariwe tureba tukava ngo turamubonye ari mu buzima Imana rero ishaka kongera kugaruka mu bantu nibwo yateguraga kuduha umwana wayo Yohana 3:16 haravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo kugira ngo umuntu wese uzamwizera atarimbuka ngahubwa ahabwe ubugingo buhoraho kuko Imana itatumye umwana wayo gucira bari mu isi hiteka ngahubwo yamutumye kugira ngo bari mu isi bahabwe ubugingo muri we uko kubana n'abantu kw'Imana Imana yabinyujije muri Kristo Yesu haleluya ibinyuza muri we aza yambaye umubiri ijana ku ijana aza ari Imana ariko ari Imana yambaye umubiri umwanditsi w'umuhanga igitabo kimwe nasomye yaranditse aravuga ngo mu bitangaza byose byabayeho mu isi ngo mu bintu byose byabayeho ina ibishobora kuba byaratangaje abantu kuba Abisirayeli barambutse inyanja n'amaguru kuba Imana yararinze Danyeli na ba Saduraka ikabakiza amaboko y'abami bakomeye babo yakuye mu muriro abo yakijije intare ibyo ni ibitangaza si ibintu bikomeye kwirirwana n'intare ukararana nazo ntugire icyuba kandi zishoboye si igitangaza wowe se tuzi kujyanema wumva uko bimeze ariko Imana yagiye igaragaza imbaraga zayo si ikintu gikomeye kubona umuntu bamujugunya mu itanura ry'umuriro umuriro please mutagira ngo ni ibintu bya bibeshya bibira ntibeshya hanyuma Imana ikamukuramo akaba muzima cyo si igitangaza ariko umwanditsi yaravuze ngo ibyo byose ni ibitangaza bito ukurikije ikintu Imana yakoze yaravuze ngo igitangaza cyabayeho mu isi y'abazima kitazongera kubaho ukundi ngo ni ukubona Imana igenda mu bantu ntibagire icyo babo Imana yirirwanye n'abantu Yesu yaraje aza yambaye umubiri aza ari Imana ariko yambaye umubiri noneho rero umwami yambwiye ngo nze mbabwire ngo niwe uruta abantu bose abigishwa bekera Yesu baramubwira bati sezerera abantu batahe umunsi urakuze inzara itabica kandi dore turi mu butayu nyamuneka mwami basezerere batahe nyamuneka mwami basezerere batahe Yesu arababwira ati nimubagaburire baramubaza bati tugende tubahire icyakoze hari amafi abiri n'imigati itanu arababwira ati birangije
Honi mubi nchanse mirahadishe. Honi mubi nchanse mirahadishe. Nungo mose ya fuye umuya wasi ururu jendo Kalebu na Yoshua na mani bakiriho ariko dufitu aruta. Mani habye cyubahiro kandi ndi kumva ibihe byiza muri riteraniro ndumva ibihe byiza haleluya ndumva maho ndumva tuso magurisi ibihe sanawe yambara umubiri w'intege nke nkawe kugira ngo akubere sample akubere icyitegererezo cyuko nawe yambaye umubiri Yesaya mwerekwa ntiyamweretswe nk'Imana yamubonye nk'umuntu aramuzana amugira uruhinja amwinjiza mu nda ya Maria aramubona umwuka wera mumubwira hanyuma iri jambo twasomye muri 31 naho Yesu ubwe yamwihishuriraga avugira mu kanwa ka Yesaya aramubwira ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri nje. Umwuka w'umwami Imana. Iyo ni proje ya Yesu y'imyaka irenga 400 n'igihe Yesaya yamwerekwaga. Yaravuze ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri nje kugira ngo nkore iki? Kubera icyo umwuka w'Imana ari kuri nje. Yesu ubwe yarisobanuye arivuga arihishura. Haravuga ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri nje ngo kuko yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Iyo tuvuze ubutumwa bwiza tuba tuvuze iki? Iyo tuvuze ngo ubutumwa bwiza tuba tuvuze iki? Pawulo yaravuze ngo erega ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni. Oh, cyangwa ndi kwihuta? Ko birumvikana? Haleluya. Yaravuze ngo erega ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni. Ngo kukari imbaraga ihesha uwizera wese gukizwa, ngo uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Kubera iki Pawulo abanje kwidefanda akavuga ngo ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni ngo kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera gukizwa uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki kubera iki Pawulo ahisemo kuvuga aba bantu abayuda ni abantu bagoye iyo babwiye ngo Imana iravuze bagusaba ibimenyetso bagusaba proof bakakubwira ngo twereke ibintu ivuze biri tanjapo bifatika ushobora kubwira umuyuda wamenyereye idini wambaye amategeko 10 wambaye ibishura biriho amategeko 10 umubwire ngo Imana iriho ntibishoboka arakubwira ngo banze unyereke proof mpereze ibimenyetso byerekana ko iriho yinyereke irihe zana ibimenyetso niko bari baratojwe ni Imana yavuganaga nabo ukurikije bari abagabo ba Yefuta ukurikije ba Gideoni babwiraga Imana ngo niba ari wowe uvuze twereke ibimenyetso bitwereka ko ari wowe uvuze ndashyira ubwoya hano buje hamasi hanyuma ubutaha kongera akagerageza Imana niko abayuda bari bateye ntiwababwiraga ngo Imana iravuze utamweretse ibintu bitanjapo bifatika Dero Pawulo yaravuze ngo ubutumwa bwiza ngo bufite imbaraga zo guhindura abayuda abandi baba nibakeneye ibimenyetso ya ubutumwa bwiza iyo buje ngo ubwabwo buhinduka ikimenyetso ibusaba ibindi bimenyetso kugira ngo wasambanaga areke gusambana oya ibisaba ibindi bimenyetso kugira ngo wica areke kwica oya ibisaba ibindi bimenyetso kugira ngo wabeshaga areke kubesha oya yaravuze ngo ubutumwa bwiza nimbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki Abagiriki ni bande ni abantu b'abajerekone akubwira ngo nge nize Theoreme de Pascal nzi ko Theoreme de Pascal imeze hanyuma icara hano tubi proving ibyo bintu uri kuvuga urumva bifite sense shyiramo imibare twumve ubimanukure korera grade 3 bizi mibare murabizi mumanukure nika bagira iki bameze barasona ibintu byabo byose ni imibare ntago ushobora kumuzana ibintu bitari imibare kugira ngo Yesu yaraje ukambwira ngo Yesu urabona ngashobora ngo kubabarira abantu ngo Yesu reka bagira iki mugira iki ni wamubeshye kandi muri iteraniro nako iteraniro rya muri America y'Amajyepfo harimo abantu bashaka ibintu
bishyira mu mibare tubirebe nge narize nzi ko sinisi na tanjate na kotan ibintu nk'ibyo kakubwira ati bizane biologically umugore ashobora kubyara guta tabonanye n'umugabo ngaho proving ibyo bintu mu buryo buri biologique hanyuma bitwereke ukuntu umugore yabyaye akabyara nta mugabo baryamanye kandi hagomba kubaho guhura k'umugabo n'umugore zana formula hanga hatubirebe niko bagira iki bateye ariko Paul yaravuze ngo ubutumwa bwiza ntibusaba formula ngo ni imbaraga ihesha uwizera wese ayo mashini baraya Yesu tuyakome ni igitangaza ni igitangaza rwose ni igitangaza ko Yesu yanyijije umwuka wera niwujyunyobora usanjye si wanjye ijura ukuntu ubutumwa bwiza bufite imbaraga biratangaje cyane kuba n'umugabo nkawe ufite amafaranga udasaba ahari wenda uhembwa ku kwezi cyangwa ufite n'izindi nshuti zagufasha ariko ugatura hafi y'akabari utazi ibyera ku isi kumenya umukiza bimbereye umugisha mwinshi ntabwo nuko nasobanura urukundo rwe ndarwumvise rugeze ku mutima ntumva imbaraga maso zibohora ubutumwa bwiza bufite imbaraga kubona umukobwa nkawe uteye neza gutyo usa gutyo umeze uko umeze uko nguko umeze wambara kwa kundi ariko uri umukristo ugenda mu muhanda ukavangwanye nta kibazo mfitanye n'isi nta musore n'umwe dufitanye ikibazo nta mugabo n'umwe dufitanye ikibazo imyenda nambaye ifite ubuhamya inkweto nambaye zifite ubuhamya agasaha nambaye gafite ubuhamya ntago nabisambaniye ntago nabyibye ntago nesikorotse ukajya ugenda wihamiriza uva wagenda uwo mukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugufa bana we yantumye kubwira abagwa neza ngo mbabwire ubutumwa bwiza yo mbega iteraniro riryoshye Yesu we mbaragaza ubutumwa bwiza icya kabiri Yesu arimo arivuga ngo yantumye kuvura abafite imvune mu mitima ni ryari umuntu ashobora kuvunika ukagendana ubumuga bwo mu mutima munashobora kuvunika mu buryo bubiri munashobora kuvunika mu buryo busanzwe bw'umubiri ukabana n'ibikomere kuvuga ibikomere mu gihugu cyacu byo ni tereme yumvikana vuba bitewe n'ibyatubayeho abantu bafite ibikomere ukabana n'ibikomere by'umubiri bisanzwe ibikomere watewe n'abantu watewe n'igihe ikikomere cya kabiri ni ibikomere by'ibyaha ukajya ugenda n'ipfunwe ry'ukuri umunyabyaha ukajya ugenda wumva utazababarirwa wiciraho iteka ukajya wumva wakoze ibyaha bikomeye nta n'uwakubabarira ukabigendana ukajya wumva n'ibintu byawe nyine uhora abantu bagira amabanga bagenda n'ibintu byabo ukaba yarakuyemo inda ariko akaba yumva n'ibintu bye nta wabivumbura imana ikakugirira n'ibanga umushumba ntanabyerekwe imana igira ibanga mwa bakobwa iyo ntabwo umushumba azerekwa byose ntibibaho hari ibyo imana ikugiriraho ibanga kugira ngo uzafate icyemezo ukagenda n'agapira ko kuboneza urubyaro imana ikakwihorera mushumba ashobora kutabyerekwa rwose ukagenda n'icyo gikomere nyine cyo kumva wisayidira kugira ngo ubeho uhishe intege nke zawe kikaba igikomere cyawe ugendana ndimo ndavuga ibikomere byo mu bwoko bubiri hari ibikomere by'ibyaha abantu babana nabyo bagendana nabyo bakabiririmbiraho bakabibyiniraho bakabibwiririzaho bakararana nabyo bakabikoreraho akazi umuntu akagenda n'imodoka ariko afite igikomere cy'icyaha umuntu akambara neza imyenda ihenze ibitenge bihenze amakostime ahenze akagenda mu modoka nziza amarava amavewiti amarandikuza ariko afite igikomere kijojoba avuga ngo umugore wanjye abimenye nabigenza gute abana banjye niba bimenya bizagenda gute ababyeyi banjye niba bimenya bizamera gute abagifite ababyeyi mama wanjye nabimenya ko mbayeho muri ubu buzima bizagenda bite dadi nabimenya ko mbayeho gutya bizagenda bite ariko Yesu yavuze ngo neza we no komora
Najanywe no kuomora ibikomere byo mu mutima. Arakiza Yesu. Arababarira. Uso ibambe n'urukundo. Ineza yawe nigiriye reso. Mubiganza byawe havamo ibyiza gusa. Ineza yawe nigiriye reso. Ineza yawe nigiriye reso. Uso ibambe n'urukundo. Ineza yawe nigiriye reso. Mubiganza byawe havamo ibyiza gusa. Yesu. Mubiganza byawe havamo ibyiza gusa. Ineza yawe nigiriye reso. Yantumye kuvura imvune zo mu mitima. Ibikomere abantu batewe n'ibihe n'imikomere abantu batewe n'ibyaha. Ibyo byose Yesu arabikiza. Arabikiza. Arabikiza ukajya ugenda wumva wemye. Nta rubanza ufitanye n'umuntu wari wese. Niho Israeli yararirimbye aravuga ngo ariko umwuka wo kuririmba yanjeho uyu munsi. Nishaka n'ibyo ntahira gusa. Benshi bari basi kugira iwa wundi. Abandi bari basi ko nyikorinze kera. Reka mbabwire narayinutse. Yangiriye neza abizi nashya. Reka mbabwire narayinutse. Yangiriye neza abizi nashya. Chigari yose yandi sinacanye hariko nyuma yo gupfa kwe amaraso ye yakuye urubanza. Hayo magambo niririmba uya ture hayo magambo niririmba kuko nsiyuko nababari ngonyera uya ture hayo magambo warabohowe narabohowe niririmba yo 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 kuko nsiyuko nababariwe narabohowe niririmba ukihamiriza ko umva umwana w'Imana cyangwa rimwe na rimwe wiciraho iteka kuvuga ngo ubwo Imana indebera muri ibi bintu ntago izangirira neza ntizambabarira ariko uyu munsi wihamirize tahana ikimenyetso cy'imbabazi mu buzima bwawe genda uhamiriza isi wibwire ngo narabohowe ukongere kwiciraho iteka nibo warizeye Kristo ndetse n'ibisigisigi bya bindi Satani ajya azana nk'ibimenyetso akubwira ngo mbese ubu ushobora kuzitwa umugore muzima mu rugo rwawe kandi uzinzira wanyuze mu kiri umukobwa ndimubwira ngo nahuye na Yesu yampinduriye ubuzima. Satani ashobora kuzazana ibimenyetso akakumbwira ngo mbese uzaba umugabo mu rugo ube umugabo ugira ijambo ndimubwira ngo nzaba umugabo. Yesu yarambabariye. Yesu yarambohoye. Ushobora kwicara ukagira ipfunwe ry'abana bawe kubera ukuntu bakubona bakavuga ngo mama aho kugira ngo tugire mama usa gutya. Hari abana bavukiye mu ngo mbi bavutse basanga ababyeyi babo barakoze amadivorce babayeho mu buzima bubi bwandagaye batagiraho barara batagiraho baba bitwa ibicirwa mu miryango baravutse mu buryo butateganijwe abantu bagenda n'ibikomere akagira ipfunwe ryo kwita umuntu mama we akihisha kera ni gasegonderi twa dufite umwana w'umuhungu papa we yaje kumusura ahageze amurungurusa abona niwe arava ngo yaguriya ntago ari data ngo nari nibeshye kubera ibikomere ariko Yesu yazanywe no gukiza ibikomere n'imvune zo mu mutima arabikiza. Arabikiza arabyomora
amateka ashaririye hari n'abantu bavukiye mu miryango ababyeyi babo cyangwa inshuti zabo barakoze ibyaha bikomeye bakagenda n'ipfunwe ry'amateka ariko Yesu aromora arakiza kujya ugenda wumva wikunze utigirira nabi hari abahitamo kunywa ibiyobyabwenge hari abahitamo kwiyahura bakiyahura mu busambanyi hari umwana w'umukobwa nabonye kuri YouTube harimo avanga Imana yarambabaje nanjye ndimo ndayishyura kuko Imana yemeye komera gutya nanjye reka nyishyure hari abantu biyanze bagera ku rwego bumva bari kumwe n'Imana bajya mu rubanza ariko Yesu iyo yaje abomora sinzi ukubigenza sinzi n'ukubikora icyo nzi n'uko iyo utegetse biratungana hari ukuntu bikora iyo utegetse Nakwiringiye Yesu Nizeye ijambo ryawe Haleluya Nakwiringiye Yesu Nizeye ijambo ryawe Yesu iyo yaje afite ahantu akanda kumva kanze kuri buto yarakwiye gukandaho kumva ubaye icyaremeye ugakira ikintu kizakubwira ko wakize wamaze komorwa rwose bikomere ni amahoro menshi yo mu mutima genda n'amahoro ibintu byose byo mu isi wumva iyo ufite amafaranga wumva ufite amahoro iyo utayafite wumva uyafite ufite imyenda myinshi cyangwa utayifite wumva amahoro wumva unyuzwe na Yesu kimenyeso simusiga kikwereka ko Yesu yageze iwawe akakomora Yesu yaciye umugani aravuga ngo hariho umuntu wamanukaga ava i Yerusalemu agiye ariko iyo bibiliya ivuze kuva i Yerusalemu ugiye ariko biba bivuze iki biba bivuze kuva mu nzu y'agakiza Yerusalemu hagereranywa n'agakiza hagereranywa na Kristo umanuka ugiye ariko mu isi y'ibyaha birashoboka ko uyu muntu yumvaga ibintu by'agakiza bitamuryoheye birashoboka ko yumvaga bitamuryoheye ari ibintu bimubihiye yarahuye n'abantu bavuga amakuru mabi kuri Yesu dufite abantu benshi bavuga amakuru mabi kuri Yesu bavuga ngo Imana izagutabara ryari se kubera iki Imana igirira neza abandi we ntikugirire neza ugahitamo kuva Yeriko inani Yerusalemu Imana ukugiye Yeriko ukavuga ngo nzabaho nk'abandi bakobwa ko mbona bambara biboroheye ko mbona barya biboroheye ko mbona biga biboroheye ko mbona bishyurirwa inzu biboroheye ariko nturamenya uburyo binyuramo reka kuva Yerusalemu ngo ugiye Yeriko ntiwamenya uko babayeho Yesu ashimwe munyikirize haleluya ngavi Yerusalemu yerekeza Yeriko nta mahirwe namba aba ava mu kuva mu gakiza werekera mu byaha nta namake nkukurijeho nkubwiye ngo satani namba baza gufitiye namba satani namba baza gira Yesu ni wenyine ugira imbabazi kandi bimwe mu bintu bitangaza Imana n'ukubona umuntu yavuye Yerusalemu akagiye Yeriko bitangaza Imana Imana ikakureka avanga ariko warumburanye iki kwere ko nari niteguye kuzagira ibyo gukorerejo hazaza iyo wihangana ukagomana nanjye bitangaza Imana na sinzi niba Imana igira emotion ariko ishobora kubizigira ishobora kuba yanababara ishobora kuba yanababara kuba uyu mwana w'umukobwa agiye ko nari ndimo ndagambirira kuzamugira neza ejo hazaza kubera icyo agiye ariko urukundo rw'Imana rukagusanga hahandi gusa si bose bagaruka no kugaruka n'ubuntu bw'Imana hari ijambo abarokore bavuga ngo naho igiti cyatemwe ngo cyakongera kigashibuka biterwa n'ubwoko bw'igiti hari ibiti bidashibuka ntabwo abarokore bose baguye bagaruka mu gakiza hari abagwa bagapfa bagaherayo ariko turashimira Imana yadusigarije imbabazi muri Kristo Yesu Bibiliya ivuga ngo nuko uyu mugabo cyangwa uyu mukobwa cyangwa uyu mugore ngagwa mu gico cy'abambuzi mu ndebe mbabwira amakuru haleluya ngagwa mu gico cy'abambuzi bagerenywa n'abadayimoni ngo baramufata baramukubita ngo baramukubita baramunoza protokoli dufashe rwose bene data bari kuza tubaha ikaze mu izina rya Yesu amen ngo baramukubita abo turi kumwe tuzamura ibiganza ndere ko turi kumwe baramukubita baramubabaza ngo bamusiga buraho gato agapfa
bibiri ravuga ngo umutambyi amunyuraho iyo bibiri ivuze ngo umutambyi amunyuraho biba bimeze bite baba bavuze iki nokuvuga ngo amategeko ibyo abatambyi bari bakwiye gukora berekanaga amategeko y'Imana kugira ngo abantu bakire ariko amategeko ntigeze akiza abantu umutambyi amunyuraho aramureba amategeko ananirwa kumukiza aracikira arigendera umurewe nawe ngahageze amunyuraho iyo bavuze umurewe bavuze ngo nibitambo byose nibihe bitambo watanga kugira ngo ubabarirwe ibyaha kugira ngo usubirane ubuzima ntabyo umurewe nawe ngahageze ngabona nta bitambo yamutambira ngababarirwe asubirane ubuzima nawe ngaracikira aravuga ngo yewe wowe nta babazi ngufitiye Yesu uriwe wakugirira imbabazi wenyine ariko biravuga ngo nuko umusamariya mwisa umunyambabazi ushushanya Kristo ngamunyuze haramureba ntiyamureka ngamunyura haramwitegereza aramukomanga ati yewe abona kuka karenda kumushiramo arakomanga ati yewe byuka kubyuka biranga ngaramufata amushyira ku ifarashi ye haramujyana ngamujyana mu icumbi iri cumbi ni iki ni itorero naho barizwa naho bene wanyu baba naho abizera bari naho abashumba bawe bari icumi ry'abakorari icumi ry'abagrupe y'abanyamasengesho famiye ubarizwa mu mwitorero na hantu hagusindagiza bakakurera haramwe kandi ndagusigira denari y'ebyiri uzamurwaze izi denari y'ebyiri ni iki bavuze denari y'ebyiri baba bavuze bibiliya isezerano rya kera n'isezerano rishya mu itangiriro harimo ibyakuvura mu kuva harimo ibyakuvura mu barewe harimo ibyakuvura mu kubara harimo ibyakuvura isezerano rishya no buri byakuvura muri Matayo hazakuvura muri Luka hakuvure muri Mariko hakuvure mu nzandiko Paulo yanditse hazakuvura harimo ibyakuvura itenari yebyiri yo ndafashijwe n'ukuri ijambo rye rirare ijambo ry'Imana rirarema ntagarumu ntugirese Ivuse yabikora arurema dosi bage jamore chako we chako timanari ijambo timana afite ibitaro arwarizamo indembe afite ibitaro ibitaro bye biri mu itorero iyo mpamvu tubwira abantu batagira aho babarizwa batagira adresse kumushaka aho mubarizwa mugira abashumba babitaho mugire protocole murwazwe mu mwicumbi itorero ni icumbi Yesu arwarizamo abarwayi abarwarisha abavurisha ubwo abaganga basanzwe bakoresha serum n'ibinini Yesu akoresha isezerano rishya rya kera harimo umutuvura baba bahe harimo imbaraga zibohora harimo imbaraga zikiza munyikirize haleluya aramubwira ngo kandi birashoboka ko iminsi ize bishobora kuzaba bike idenari ebyiri zikaba nkeye ibindi nzabikwishyura ngarutse izo cyo bivuze iyo bavuze ibindi baba bavuze ya masezerano Imana iguha atanditse muri bibiliya uzabyara uzaheka uziga uziga nta byanditse muri bibiliya ariko Imana ibivugana nawe kugira ngo ikurwaze nzakwishyurira inzu nta biri muri iki gitabo ariko Imana ibivugana nawe kugira ngo ikurwaze nzakurera nubwo uri mfubyi ya buri buri idafite na a wima mu kipapa ariko nzakurwaza nzakurwarisha amasezerano haleluya mu masezerano arimo hano nzakwambika nzakwambika hano nta zina ryawe ririmo ariko Imana inyura mu mushumba cyangwa undi muntu akaguhanurira akakubwira ngo umva ndi Imana yambika abantu yambika uburabyo ikagaburira inyoni ntacyo zakoze ni Imana yambika abantu kandi ikabagaburira ibyo ni ibintu Imana ikoresha iturwaza ibizarenga kuri ibyo nzabikwishyura ngarutse yo mani habwe icyubahiro mani habwe icyubahiro we mutimurira uze kwa Yesu amakuba yawe uyamubwira ugere uhoro ibikurisa ikiciro kandi
ibizarenga kuri ibyo nzabikwishyura ngarutse. Hanyuma iyo bavuze ngo amwomoza vino ayirayi, baba bavuze ngo iki? Amaraso ya Kristo niyo vino ikura mikrobe zose mu buzima bwacu. Nkuko muzi ko alukoro twayisigaga kugira ngo twirinde COVID, amaraso ya Kristo ahanagura mikrobe zose z'icyaha. Amaraso ya Kristo niyo doze yuzuye ku cyaha. Kansubiremo aka kantu. Amaraso ya Kristo niyo doze yuzuye. Imana ngo yarayabonye iravuga ngo yanga yararuta ya Beri, ngo nubwo nayo avuga ibyiza ngo arika ya Yesu ngavuga ibyiza kurusha ya Beri. Amaraso ya Yesu ngo ni ukuzi, ukuzi. Iyo warwaye malariya baguha doze ya quarantine. Quarantine ariko irasharira we, mwarayumvise ra? Iyo warwaye umutwe unywa paracetamol, ariko ku cyaha. Amaraso ya Yesu niyo doze yuzuye, iri yujuje ubuziranenge ku Mana. Imana yarayabonye iravanga voila, mbonye icyo nari narabuze. Ni amaraso y'umuziranenge utarigeze akora icyaha. Imana iravanga ngo aravuga ibyiza. Iyo bavuze ngo nzamwomoza vino, baba bavuze amaraso ya Kristo. Vino, amaraso ya Kristo akura mikrobe zose mu buzima bwacu, akatwoza, akadutunganya, akaduhindura abantu Imana ibona. Kandi yavuye rimwe, amaze imyaka 2023 n'amezi make n'iminsi mike n'iminota mike n'amasegonda make. None uyu munsi ngo ntarabe expired, ngo aracyavuga ibyiza, aracyaho. Kuruwa ruje ibika amaraso, ikayabika neza kugira ngo izafashe abantu barwaye, bakayatera mu bantu bakongera bakagira ubuzima. Ariko amaraso ya Yesu yamenetse igorogota rimwe gusa, none uyu munsi ngo aracyatemba yoza abantu ibyaha. Amaraso ya Yesu azigera ashira imbaraga. Umuntu umwe yapingaga igaburo ryera, urakoze cyane. Umuntu umwe ngo yapingaga igaburo ryera ngo akabona ngo birabintu ngo byaje ngo itukura ngo abantu banywa ngo ubone ngo ni ibiki biriye. Ngiye ngo sumugati ngo bagura hano hirya muri branjeri ngo bakabuzana ngo bakabimanyagura, kari kubundi biriya ni ibiki. Kandi ari umukristo ngo ari mu iteraniro rimwe Imana imujyana mu iyerekwa. Ngajya kubona ngabona Yesu araje kumusara, ngajya kumubona ngabona ahindutse umugati. Hari ukuntu Yesu ajya twiyereka akihindura uko ashaka ko tumubona. Munyikirize, haleluya. Ajya kubona ngabona ahindutse umugati. Kwa kundi Pawulo yavuze ngo mu ijoro umwami yagambaniwe ngo yafashe umugati arawushimira ngo arawumanyagura, ngabona bafashe Yesu baramumanyaguye. Ukabireba agakarira amarira akamanuka, ati se ibintu ndi kubona ni ibiki. Ngajya kubona ngabona umuntu azanye akantu kameze nka karakantu k'urushinge baba bavoma gutya, apana serumu, karakantu serenge. Ngabona batikuye ngo ahantu mu rubavu rwa Yesu, ngabona udushinge twinshi ngo turimo turavoma muri Yesu, ngo bakatuvana muri Yesu batujomba abakirisitu. Ngakabona marayika ari kunyura aho kagenda ajomba abantu avana muri Yesu ajomba mu bantu. Aramubwira ngo nguko ukuriya nteye, ngiyo muri kwigaburo ryera ngo baba bamvoma bo bakabahereza. Yameneya marasaba nyabya yaje gukisaba takwishyesha yabone tando star yawe yaje kwaruhura ahe tani Amarino tabamuyu uma amaraso ya Yesu asitera ashimara amaraso. Umwanditsi w'Abaheburayo yavuze ngo ubwo yageragejwe ubwe abasha no gutabara abageragezwa bose. Kristo ni grand frère w'abantu bose bageragezwa. Yasogongeye kumubabara arawumva.
azi inkono uko zimera, azi imisumaru kimera, azi umubabaro yarawusogongeye, yawunyweyeho kugira ngo yisanishe nawe nuba barabyumve. Yesu azi uko kwangwa bimera, yisanishije nawe kugira ngo numubwira ngo Yesu mfite abanyanga ahita abyibuka ko nawe bamwanze. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu azi inzara kugeza ubwo we yashonje, Satani aramusura aramubwira ngo niba uri umwana w'Imana fatira ibuye uruhindura umutsima kugira ngo nusonze inzara yakwishe. Bajya avuga ngo ndabizi inzuka inzara iryana. Yarababajwe, yarageragejwe, abasha no gutabara abageragezwa bose. Yesu azi ubupfubyi, arabuze kuko Yosefu yapfuye mbere ye, azi uko kubaho utagira papa bimera, arabizi, arabizi. Yesu arabizi, arabizi uko gutabwa bimera. We baramutaye, nawe yagendanaga nabo 12 bamusiga wenyine kugira ngo numubwira ngo Yesu bantaye ajya kumva yumva ururimi urimo uravuga avuge ngo nanjye barantaye, reka ntabare uriya muntu. Imana ishimwe. Yesu arabizi uko gutsindwa bimera. Igihe kimwe yari mu ishyamba mu gashyamba kagetsemana, arananirwa, umutima urananirwa, arananirwa, umubiri urananirwa, kugeza ubwo yarwaye depression, yagize umubabaro ukomeye, imitsi y'ubwonko iraturika, agahinda gakabije. Yesu azi agahinda gakabije uko kamera, we yarababaye, imitsi y'ubwonko iraturika, amaraso amuvamo, abira ibyuya bisa n'amaraso, kugira ngo uzavuge ngo Yesu ndababaye, ndarushye, yumve ururimi urimo uravuga, abyumve, yumve urwo rurimi. Aze kukureba avuga nje kureba umugore warise, nje kureba umugabo urimo urarira, nje kureba umusore, nje kureba umukobwa, nje kumureba. Yesu yarababaye, abasha gutabara abageragezwa ubusa, arabizi kumubabara uryana, azi uko kwambara ubusa bimera. Mana ishimwe ko ndi kumva abantu bari kunyumva. Yamaze amasaha 6 nakari yabashyiraho ni ukupfa isoni kugira ngo batamwandagaza. Buriburi umusore w'imyaka 33, buriburi njyewe njya muri dushe nkamaramo iminota 5, nabwo nakwireba nkumva mfite isoni, ubwanjye iyo nirebye mbona mfite isoni. Ariko yamaze amasaha 6 ku musaraba yambaye ubusa buriburi, ikanzu ye bayitwaye ngo bagiye kuyifindira bamusiga yambaye. Reba umusore w'imyaka 33 ari ku musaraba hagati y'isi n'ijuru, yirirwa yambaye ubusa kugira ngo numubwira ngo Yesu nambaye ubusa ajya yumva icyo uvuze. Mani hapa icyo. Haleluya, haleluya. Ndimo ndakubwira Yesu ukiza, ndimo ndakubwira Yesu utabara, ndimo ndakubwira Yesu ubabarira, ndimo ndakubwira Yesu ubora, ndakubwira Yesu gukunda urukundo rwinshi ruruta urw'abantu bagukunda. Yesu yabaye impunzi, yabaye impunzi ava iwabo bamwirukankana n'inkota, Herode amushakaga mwice, abana b'abahungu bose barapfa bamuzira, abari munsi y'imyaka 2 bose barapfa bamuzira, arahunga aragenda, kandi yari Imana. Baramucyana ajya muri Egiputa mu gihugu kitamuzi, arahunga, ndahumuriza impunzi zose zibwira ngo Yesu yasogonyeye ku mubabaro w'ubuhunzi, azi ko impunzi zibabara, azi uko zivuga, arasumba iyo zitatse, nawe yarahunze. Azi byose, arabimenya. Arabizi.
ubwo yababajwe ubwe abasha no gutabara abageragezwa bose. Ibintu byose nari kuvuga uko ari bitandatu nabivuze. Yesu arusha abantu urukundo, Yesu abarusha imbabazi, Yesu abarusha ubuntu, ni muganga w'ibikomere, aribuka, niwe mahoro yacu. Reka dusenge. Ushoboka ko waba warabuze abawe, wumva nta byiringiro by'ubuzima ufite, uri muri ambutiyaje y'ubuzima, bwira Imana ngo basi njyewe kuki nasigaye. Ushobora kuzakora ibirori ntubona uwo wambika ikamba, ushobora kuzabura abasaza baguhagararira kubera ko ntabahari, ushobora kuzabura abanyagosenge wambika ikamba ubabwira ngo bamasenge mwarakoze, birashoboka. Ariko Yesu azahagarara mu cyimbo cyabo, azaza ibicyuho, azakubera inshuti magara, azagumana nawe, ntuzigera umubura hari, azakubera byose, azakubera umujyanama. Hari abantu nyine babuze abajyanama, bambara uko bashaka, akavuga ati n'ubundi ntawe ngira ungira inama, nzajya nambara ibyo numva, nzajya ndaraho mbonye, ndi mama nk'ipapa ntabyo nawe. Ariko Yesu nubwo utamureba n'amaso y'umubiri arahari, arahari. Duhombeka amaso yacu dusenge, iminota nahawe yarangiye. Bishoboka ko ujya ugira ipfunwe, ukagira ipfunwe ry'ubuzima ubayemo, bwaba ubuzima bw'ibyaha cyangwa ubuzima bw'ibikomere, ariko Yesu ari muri iteraniro kugira ngo akomoze Elayo, akomoze amavuta, akomoze vino, subirana ubuzima. Aragushyira mu icumbi, aguha umurwaza ariwe torero, aza gutungisha ijambo rye, azakugaburira, azakwambika, azagutunga, ntazemera uva muri uyu mubiri utabonye neza ye. Azagusindagiza kandi aho ubona icyuho cy'abantu azahaba. N'ukuri si ko wari ugukwiye kuba umeze, hari imirimo y'Imana iri muri wowe. Uko usa si ko wakagombye kusa ukurikije amateka, ariko Imana yanyuranyije ibihe ikugirira neza. Ibyo byavuye mu mbabazi z'Imana, ariko kimwe gikomeye ni urukundo Imana igukunda muri Kristo Yesu, urukundo rugukiza ibyaha, rugukiza kuzarimbuka ngo ubabarire mu isi uzabure n'ubugingo. Tegura ahantu uzabiteka ryose, ubuzima bw'inani bugutinze, tegura ahantu uzabiteka ryose. Ntiwigirire nabi, mbabazi z'Imana ziri ku buzima bwawe. Reka mbinginge kubwe mbabazi z'Imana, muhaguruke dusenge. Nabwiye abantu ndababwira ngo ababagiriye nabi ntimuzabagirire nabi, ababahemukiye ntimuzabahemukire, abangirije ibyanyu ntimuzabangirize, ababanze ntimuzabange muzabakunde, ababituye nabi mubiture neza. Imana niyo yitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Namanankara iyo nkubonye sangurenze ko bambiye kandi ijwi ryawe rindutira amajwi yose n'amanumva, nisanze nisanze uramagije bwonyine gusa. Iyo ndi kumwe nawe mba nduhutse, wowe wenyine tubana nkaruhuka. Yesu niwe mahoro yawe, ni urukundo rudashira, niwe wenyine utazagutererera. Wabereye ubu nuhutiro, nubu nukame
wumva wakigirira nabi ukiyahuza ibyaha kugira ngo ubeho kubera kureba inyuma n'imbere ukabona nta buzima buhari kuba ngo gupfa bindutiye kubaho ariko ndagutangariza inkuru nziza ngo kubaho kwawe bifite icyo bimaze uzavamo umugore mwiza uzabyara uzaheka uzavamo umugabo mwiza uzitwa papa w'abana uzubahwa uzakomerwa amashyi ibihe bizakwitaba ubone neza y'Imana Imana si wowe izigiraho kugira nabi Imana izakugirira neza Imana ntigira nabi n'umugira neza Mucuranze arakoze cyane Imana igumugisha Reka nganire n'umutima w'umuntu wicaye hano Ujye uhora ugenda n'ipfunwe ry'icyaha ubana nacyo Bishoboka ko inshuti zitakizi abavandimwe batakizi cyangwa niyo baba barabimenye ariko hari ijwi rya wumva buri munsi iri kubwira ngo wowe iki cyaha ntago wakibabarirwa warahemutse bikomeye nagira ngo nkubwire ngo ntiwakoze ibyaha biruta ibya Dawidi ntago wakoze ibyaha biruta iby'abandi bose nabo barababariwe muri Kristo harimo imbabazi z'Imana z'umurengera Imana yakomora ibikomere byo mu mutima by'icyaha reka tubanze dusengera icyo Nikihe cyaha wiyiziho mu mutima ujye ubwira Imana ngo ikinda bizi ko cyambayeho kimba hakarande ntago ndi buvuge ngo urasamba nanga uri ibangura nguri ikinisha ngurasamba nanga uri umutinganyi nguri iki ibyo n'umwuka wera ubushinzwe nge ntago ndumushinja cyaha ariko niba wumva ufite imvune mu mutima wumva hari cyaha kiba muri wowe buri munsi kikwizingiraho cyakunaniye kureka bwira Yesu ngo nashaka kumvura iyi imvune yo mu mutima ugize ndakira akomoze erayo amaraso ya Kristo ahinduke vino ahinduke alcohol igukuramo iyo virusi kandi urakira rwose uzamura ikiganza cyawe ubwire Yesu ngo Yesu ndabyumvise ko muri njye hari harimo virusi harimo icyaha kintera intege nke ariko nciye bugufi imbere yawe umbabarire uzamura ikiganza cyawe babazi z'Imana ziruta ibyaha byose wakoze nubwo byaba bikomeye nubwo byaba bitukura tukutuku Imana yabihindura umweru bigasana shereje ibyo wahisha ababyeyi ibyo wahisha umuryango ibyo wahisha umushumba wawe ibyo wahisha abo mukorana ibizwi nawe gusa n'umutima wawe Yesu yabyeze na bya bindi abantu bamenye Imana yabikubabarira Imana mu izina rya Yesu kuri Imana ibabarira urabohora urakiza muri we harimo imbabazi nyinshi cyane Bibiliya ivanga icyo umwana w'Imana yerekaniwe n'ukugira ngo amareho imirimo yose ya Satani hari imbabazi zuzuye muri Kristo Yesu kuko ari we mbabazi zacu hari urukundo rumwuzuyemo kuko niwe rukundo hari ubuntu bumwuzuyemo kuko yaduhaye ibiruta ibyo twatekerezaga n'ibyo twashakaga yatuzaniye umutungo wo mu ijuru aduha ubuzima bwo mu ijuru atwegereza intebe y'ubuntu bw'Imana bene data bazamuye ibiganza ndabasengeye ngo imbabazi z'Imana zibabeho amaraso y'umwana w'intama Kristo abeza abatunganye abahindura ibyaremwe bishya uhereye none ntibakongere kwiciraho iteka kandi ibyatumaga wenda bakora ibyaha bikaba ari ibikomere by'ubuzima inzira banyuzemo z'ubuzima zitandukanye bituma satana bacira akayira ko gukora ibyaha turabasenye imbabazi z'Imana zibabonekeho uhereye none bahindutse abana b'Imana bidasubirwaho kandi ntibazacirwa iteka urakoze icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu